Tuvugana turi mu murenge wa Cyanika mu karere ka Burera, aho turi kumwe na bamwe mu bagura imyaka mu gihe cy'umwero wayo, bakayigurisha uko igenda iba mike. Baravuga rero ko bafite ikibazo kugeza uyu munsi, ko nta bantu bafite amadepo bazwi bashobora kubagurisha cyangwa se kubagurira imyaka yabo. Twifuza ubuvugizi kugira ngo baze batubwire ngo nimba ari umuntu bahaye isoko tumumenye, tumenye n'uwo turabigurisha, tujye turagura, bamuzane uwo muntu, turajya turabigura tubimuhereze, aduhereze amafaranga, adushireho nk'abakozi be, turabyemera. Ahubwo twabajije abo bashinzwe ibigori bo muri RAB, mbese ibeyi mwatanze ni angahe ngo tujye tubigura gutyo, mutwereke n'uwo turabigurisha. Ngo ibeyi, ngo isoko ngo baritanze ngo i Kigali, muri Musanze mwarihaye. Barabigennye, none barihe bari kuza kubigura? Undi haba rwiyemezamirimo akavuga ati: "Ngiye kugura ibigori mu karere ka Burera." None rero nta soko rihari, bivuze ngo rero ugomba kugurisha umukiriya w'umuturage uje agatanga, ari kuwenda utanga. Muzane rwiyemezamirimo azagura, mushaka amasoko, mushaka isoko rize rigura. Abaranguzi tubona ni abanyantuza n'abanyamaduka baza bakaturwana, nabo bakabibika mu mazu. Twebwe niba mushizeho isoko, muzane abo ba rwiyemezamirimo, abacuruzi aribo tujye turabijanira. Nitumara kubibajanira, baduha amafaranga agenwe. Icyo nicyo kibazo dufite. Mu gukemura iki kibazo rero, bigaragara ko hari ukutabona amakuru hagati y'abahinzi ndetse n'abagura imyaka. Ubuyobozi bw'akarere ka Burera buri mu bukangurambaga nk'ubwo ngubwo, aho rero bumaze kuganira n'abacuruzi barimo baguraga imyaka mu buryo butemewe n'amategeko ndetse bakunama ku baturage. Turi kumwe n'umuyobozi ushinzwe ubuhinzi n'ubworozi ndetse n'umutungo kamere mu karere ka Burera, Nizeyimbabazi Jean de Dieu. Ndagira ngo mudufashe kumva mu by'ukuri musanze bimeze bite mu biganiro mumaze kugirana n'abacuruzi. Musanze amakuru bafite ari ayahe? Nyuma y'aho guverinoma y'u Rwanda ihaye abaturage amafumbire, umusaruro wariyongereye, ariko hagomba kubaho n'ingamba zo kuwufata neza, kuwugura neza, umuhinzi nawe akumva ko aberewe no guhinga no kuba yarejeje. Niyo mpamvu hashyizweho rero n'amabwiriza. Ni ukubahiriza ibwiriza, ni ukugura ku giciro cyagenwe na MINICOM, cyabazwe neza, kirimo kidahombya umuhinzi, nacyo kidahombya n'umucuruzi. Ugura akaka ibyangombwa kugira ngo tumumenye, abamamyi kugira ngo tubace, aba baza bahenda abaturage twarabahakaniye muri no campaign turimo, irimo yo ku rwego rw'igihugu hafatanyijwe n'uturere. Ibigori bigomba kugura hagati ya 350 na 400. Ni ukuvuga ngo 350 ni ibitaruma neza, 400 ni ibigori byumye neza. Tugira ndetse n'ikindi cyiciro cy'ibigori, aya makoperative. Nujya mu bwanikiro buriya duherutse kubaka cyangwa n'ubundi bwubatswe na RAB, urasanga hari ibiri ku mahundo. Icyo basabwa kumenya ni uko iyo biguzwe kuri icyo gihe babaha 316. Bishobora no kugenda bizamuka, bimanuka, bitewe n'uko wenda bitumye. Turahamagarira rero abacuruzi bose kwiyandikisha, gusaba ibyangombwa ku murenge. Ni ubuntu, icyangombwa ntikiruhije. Ni ukugira ngo yidekarare ko agura umusaruro, tumutandukanye n'abamamyi. Turangire abaturage ti ari nacyo ubaza ngo ntibazi aho babigurisha. Tuvuge ngo kwa kanaka, mu gasantara kanaka, iduka iri n'iri rigura ibigori, kandi yemeranyije n'akarere yuko atagomba guhenda, kuguhenda. Bamwe babihugikana babigura mu ngo turabamaganye. Ikindi twababwira ni uko, nk'uko bigaragara n'imyumvire y'abaturage bazana ibigori byabo ku masoko, baracyafite imyumvire iri hasi, kuko barababwira bati amafaranga 200 baha ni make, ariko ukabona nyine nabo ntibabyumva, ku buryo mu by'ukuri hakenewe n'ubundi bukangurambaga bumanuka bukagera hanze hasi no mu midugudu cyangwa se no mu tugari, abantu bakamenya ko batagomba kotsa imyaka yabo hakiri kare, kuko igihe kiracyari hariya imbere. Tuyishime Jadofisi mu karere ka Burera.